urwego rwo kunoza imyandikire y'Ikinyarwanda, mureke turebere hamwe uko bandika. Naho ushobora kubyandika nk'ijambo rimwe cyangwa se ukabyandika mu magambo abiri. Naho byandikwa nk'ijambo rimwe mu gihe iyo naho ari icyungo. Hano dufite ingero ebyiri. Nkunda kuririmba, naho wowe wikundira gukina. Iwanyu haragwa imvura, naho iwacu ihaheruka kera. Nanone ariko dushobora kwandika naho mu magambo abiri. Ubwo ni igihe na ari icyungo, hanyuma ho ikaba ikinyazina ngenga gisimbura ahantu. Izi ni ingero. Ese uzagera ni Karongi? Yego, naho nzahagera. Naho nzahagera niyo ubivuga bihita byumvikana ko ari amagambo abiri. Nugera mu rugo, naho uhasukure. Birumvikanisha ko ari ahantu umaze gusukura, tukaba tukubwiye ko nugera mu rugo, naho uri buhasukure. Ngubu rero uburyo bubiri twandikamo naho, bisomwa kimwe bikanavugwa kimwe, ariko byagera mu myandikire bikaba bishobora kugora abantu benshi.